Sele Bobo TV. Yes, reka musuze we udahwema kunkurikirana kuri Sele Bobo TV. Nawe nge muri kuvugana nawe ni Sele Bobo. Hari ibintu byinshi ujya wibaza ukibaza uti se iyo umuntu apfuye nyuma yo gupfa umubiri we byaba bigenda gute. Nibyo nshaka kuza ngusobanura. Burya rero iyo umuntu apfuye cyangwa se avuye muri uyu mubiri, burya uko bamaze kumushyingura hari ibintu byinshi usanga bigenda biba ku mubiri we utaruzi. Nibyo rero ngira ngo nono nze ngusobanurira haruguru. Wabaruzi ko nyuma y'iminsi itatu burya ku mubiri w'umuntu inzara zitangira gukuka cyangwa inzara zitangira kuva mu mubiri zikajya zinobokamo zigwa hasi. Wabaruzi ko nyuma y'iminsi ne umusatsi nubwo yabitangira gupfuka bikajya bihungukira hasi. Wabaruzi ko nyuma y'iminsi itanu ubwonko ikibuno n'amabere bitangira kubora maze udusimba duto tuba mu butaka tukaba dutangiye kubona ibyo kurya. Ese wabaruzi ko nyuma y'iminsi itandatu uruhu rutangira gusaduka maze ubwo rukaba rutangiye kurekurana n'amagufa. No, nyuma y'iminsi irindwi inda irabastinga igatanga bad smell mo imbere mumva cyangwa se ibyo twavuga mu Kinyarwanda inda iraturika noneho yamara guturika bigatanga impumuro mbi mw'imbere mumva. No, nyuma y'iminsi 60 umubiri w'umuntu urashira hagasigara amagufa yonyine. None se nshuti yanjye umaze kumva iki kiganiro reka nkubaze. Kuki twikunda, twangana, twiyemera, tugirana ishyari, twicana. Yaba umukire yaba umukene kandi twese herezo ryacu ari mu nda y'isi. Ukwiye kwibaza nanjye nkibaza, ukwiye kwibaza ko twese hano ku isi duhari turi abagenzi kandi twese tuzajya mu nda y'isi. Yes, mbonero kubashimira mwese mwarimo dukurikiranye kuri Sele Bobo TV. Mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukora comment, mwibuke gukora like. All right, ndabakunda cyane. I'm Sele Bobo. You have a nice day.